Ni lazima niuzishe ile parcelle na ile gari. Kitoto kizuri ajabu, kinanifurahisha ajabu tangu niwe iki kitoto kizuri. Sinkuzi ntabwo bande ushaka. Shaka cya gihungu cyo ndabashaka baze hano, babwire baze hano. Arewe umwami aribambuye ariko narumiwe Mana nyagasani, nta mugabo nta mwana, ubwo ubunyuzaho nta no gusuza abantu no kubabwira ngo mwaramutse. Ariko abantu bo muri uru rugo ntawagira ikintu akora, nta karimo. Ubu nako abantu rubanda bazi ngo mfite umugabo n'umwana, naherekeza ababyeyi no gushaka byo nta n'ikintu mfite nabivugaho. Nta n'umuntu wabyuka ngo agire ikintu akora, nta wafata icyombo gacyoze, nta erega nta n'amafaranga yo guhaha. Will you keep quiet? Ndabizi rwose, ahari menya njyewe naraherekeza abandi babyeyi nimba ntaragutoraguye, cyangwa se kwa muganga bakaba barampinduriye ntawamenya. Ni umugabo we naramwishakiye nyine ubwo amatelefone ya hano, amafilime, Mana nyagasani we, naherekeza abandi pe. Nukubyuka nigaragura hirya hino, nikuramo buri kimwe, mbese nta Mana ujye unyumva gusa. Urushako naragendesheje n'umwana, uruzi n'umwana nabyaye koko, Mana n'umwana nabyaye ambera ikirumbo ananire, wenda umugabo n'umwana wundi n'umwana nibyaye. Oh no! Bagenzi we, aha ubu kandi hanze baba bavuga ati dore umugore ufite urugo, mama nta kundi nahise nzabigenza, nabigira nte koko. Ariko sha hari igihe muzambona nanjye, hari igihe nzabivumburaho, narateka simbagaburire, muzabyumva kuko ntaho yahuye. Murabyuka buri munsi ni telefone ni filime, sinzi ngo umwe aciye aha undi aciye aha, wagira ngo mwabonye akazi mbese. Ntawe ushobora gutekereza ngo reka ngire icyo nkora, muntesha umutwe. Ushobora no gutuma umuntu asanga ari kwirukanka mu muhanda kubera There is God. Umugabo uri aha ngaha nawe nakumi, umugabo udahaha, umugabo utari umugabo utakubaza ngo waramutse ute, ni ukubyukira muri telefone. Ariko nk'uwazana nk'abaturanyi nkaba hano bakandebera ibintu muba murimo pe, wenda baba bagira ngo umuntu ababayeho neza kubera bamubona agenda aseka. Ariko rubanda mujye mundebera rwose iryo nagushije muri uru rugo, mujye mundebera nka kiriya cyana cy'intuze nabyaye cy'umuhungu, umwana w'umuhungu udashobora gushaka akazi, ni ukubyukira mu matelefone. Ariko ubundi mubona bizabageza kuki? Mubona bizabamarira iki? Ndaravuga mukananyihorera da mama we, mba navuze ni njyewe hasi hejuru, ntawe ushobora no kunsubiza kubera ko muzi amakosa yanyu nyine, muba mwumva bibahama ibyo mba ndi kuvuga. Nta n'umuntu n'umwe ushobora no kuvuga ngo byagenze gutya, ngaho ndebera. Ariko izo telefone zanyu ziba zirimo iki Mana? Njye mwagiye mumpa nanjye nkareba. Narumiwe cyane, naragenze ndabona ntabwo bisanzwe. Menya ahari ubuturage bwanjye aribwo buzahoraho, nanjye ndaza kuzagura telefone, ariko sha nanjye nteka mbifungirane mbishyire mu nzu mubwirirwe cyangwa mu burare. Uyu mudamu kuva igihe yitotombeye amagambo menshi, ndimo kwirebera telefone, ndimo kumva ayo magambo. Radiyo yabuze abanyamakuru, nawe ukeneye kuba umunyamakuru. Oh no! Ni kuriya tu, kuriya iyo ushatse umugore ni uko nguko ibintu biba bimeze, ni ukuvuga ibyo arimo gukora ntabashe kubikora, yitotomba gusa. Ibyo kwitotomba se ibyo bizatuma umuntu yubaka urugo? Yansakurije, ndimo kwirebera iki cyana cyiza, ibintu byaba byiza, ariko aravuga kurenza radiyo, azi ko amaze gusaza. Hano hari icyana cyiza cyane. Nakwemera nkagitangaho isambu na ya modoka mfite. Kweli nisijidanganya, hiki kitoto kina matako, kina macho mazuri, midomo mizuri, mikono mizuri. Ni lazima niuzishe ile parceli na ile gari. There is God. Kitoto kizuri ajabu, kinanifurahisha ajabu tangu niwe iki kitoto kizuri. Uriya yakwitonze ko hari abana bato bari gutigita hano, na tena ni lazima nende nikitafutishe hivi kwa dakika karibu 20 na kwenda kwao. Lazima nikiite kama kirafiki yangu. Sawa kabisa, Mungu atie baraka. Oh, chérie, bite. Meze neza. Ariko kunsuhuza nk'utabishaka bite. Nuko we nta kintu kimwe warambeshye ngo wagiye mu mahanga. Njyewe ubundi n'ubu muri iyi minota mvuye Dubai. Uvuye Dubai? Njyewe mvuye Dubai. Ngaho uzana ku mafaranga uvanye. Amafaranga ndayafite menshi cyane. Oh no! Sasa wowe ntugakunda amafaranga, banza unyereke urukundo. Mapenzi tu, amafaranga tu. Agatelefone ndakaguha ndayifite. Bana ujye ukoresha aka gatelefone. There is God. Si telefone wavugaga? Merci. Nafurahi kukuona. Ikindi kibazo ufite ni iki? Gaze yashize. Gas. Franga niko nazo nyingi, natoka Dubai. Nitakupa maelo, nitakupa madola. Sasa nitakupea hapa nje. Banza umpe ku mafaranga deni ubone winjire. Ndaguhera amafaranga hano hanze. Ya mpe deni nanjye ndakureka winjire. Sisi watu wa kutoka Dubai tuko watajiri, turi ababosi twebwe. Mpa amafaranga. None uragira amahoro. Amafaranga deni winjire. Mimi nitaingia ndani. Mimi nitakupea franga ndani. Amafaranga ndaguhera mu nzu. Pesa unataka ngapi? Vie nagukinishaga subizi. Ndabizi. Niwe wanjye subizi se vie. Kabisa. Nanjye ndagukorera neza niko nawe nyine urazamuka. Sawa kabisa. Bwana asante. Mtoto mwanamke alifanya vizuri. Wewe. Sawa, kuzanya. Kugira ngo bya bindi by'imikino. Ndakasema bivuye kwijaja wowe icyo namba nguhereza sohoka shasira iwe sohoka shagira vuba beze bite se wakiri Mushaka iki hano? Ubundi ko mbona wigize sireyi. Ntigira sireyi maze gukurura amafaranga. Andebera ngasuzuma iki kibazo. Meze bite? Tuje gusura. Tuje kunsura. Arimo iki? Ntacyo. Tuzana amafaranga. Tuje gusura nyine. Muje kunsura. None se abashyitsi baganirira hanze? Kadoye karibu nta kibazo. Kwinjira nyine. Ntabwo ndi gukina nawe. Ntabwo turi gukina. Niba uzi ko nta mafaranga muzanye ubimbwire. Inzu yawe nta zahabu irimo. Njyewe ntabwo nkunda imikino urabizi. Si imikino yewe. Urabona ngo yadaturutse Dubai wowe. Dubai? Yica turayizi. Se mwembi babiri ni ikihe kibazo? Bimeze bite hagati yanyu mwembi babiri? Habaho telefone none ndabona hagezweho ibintu byo kurebana hakurya hakuno hakurya, bimeze bite? Will you keep quiet? Bimeze bite? Ese ko mbona nta n'umwe ushaka no kuvuga, kandi mbona mwenda mumeze nk'abantu mushaka kugira ikintu muvuga, nsohoke se mubivuge ntaharira? Niko se mwavuze ko mbona murebana nk'intare gusa nta There is God. Dore mwanashyizemo imipira none ntimushaka no kuyireba, muraho murarebana. Niko Umupira bwana, umupira ngomba kuwureba, hari n'indi mpamvu ihari. Mpira ni kitu ambako kizuri. Mpira ni ikintu cyiza cyane. Nta kibazo gihari, nta problem ihari. Ntayo umupira lazima ndebe umupira. Barambona. Badafungura. Kandi bite bimeze bite? Ndabashaka. Kandi se kandi ndabashaka. Bazane babwire baze hano. Bande ari kushaka. Babwire baze. Bande nyine bande ushaka aha ngaha. Ndabashaka babwire baze cya gihungu cyo nase ndabashaka. Sinkuzi ntago bande ushaka. Shaka cya gihungu cyo nase ndabashaka baze hano babwire.